Gira inama imiryango, ya miryango ibitumvikana, ibirwana. Urimo kubabaza ibintu Urumva? bikomeye batashobora. Rata, urumva wowe mwumva icyo kibazo ukuntu kimeze. Hari imiryango itumvikana, ugasa umugore n'umugabo simubazi. Oya, ahubwo reka mbangu. Oya, ariko Reka reka mbanze mubwire. Si uko wamburanyije mbabwira ngo bagire inama abantu badasenga, bakavuga Oya, utuntu ntabwo ari twiza. Ntabwo ari icyo. Okay, ntacyo ngabo. Rata, reka mbabwire, sibyo? Umugore n'umugabo murabazi. Oya, n'ubundi ndimo. Bikure musa. Oya, nta kibazo. Ese ubundi ko batakumenya? Nyine nawe suhuza. Wowe se wasuhuza? Muraho neza abantu bacu, iminsi yari ibaye Nange myinshi. wagiye inyuma ya kamera. Amen. Eh? Oya, nize ni bantu bacu. Oya, nta kibazo. Ariko ni ijwi gusa, ntazi ko batarimenya. Ngaho basuhuze, noneho tuhite tubabwira utu twana twacu ukuntu bimeze nyine. Bantu bacu, ndabasubije cyane. Ndaseka ubwo navuze ngo njyewe nanga iki, nanjye ngo mpita nanga ngo nanjye bo mwaramutse, muraho neza abantu ariko iryo jambo rya muraho mba mbona rikuze cyane. Oya, ni muraho, uzi ko haciye iminsi 9 n'ubundi tutaganira nabo ntacyo. Nanjye kuvuga ngo yambi nanone batangira kuvuga ngo niganye. Uhite wigana. Gashema. Gashema. Bantu bacu, ahantu hose muri ndabasuhuje. Abameze neza, Imana ishimwe. Abantu batameze neza namwe Ababona Imana. yuko wambaye nk'umumama baguhe like. Nuko ndi kumwe n'abana. Iwi. Yewe, iki? Ngaho. Twakomeje. Uyu munsi rero nambaye nk'abamama. Nambaye, none barabinyibukije, nambaye nk'abamama kuko kunde abamama suzi ukuntu nk'iyo wabaga wagiye nko gusura nk'ahantu, ugasanga wenda nk'abana wari ugiye kureba ntabahari, ugasanga mama wawe niwe wenyine uhari. Urumva ukuntu wageragayo, umumama wawe ese abana amakuru, ukabona nyine ibintu nyine babigize binini cyane. None rero nanjye uyu munsi abana mwari muri aho. Rero ndabasuje cyane uyu munsi. Uyu munsi ntabwo ngiye ndi muri kamera, kameramani wacu ntawe uhari. Umunsi ni abakobwa ku bakobwa. Umva, ni na nijoro, urabona igicucucucu cy'itara ukuntu rwose byari mu ijoro, ntabwo kameramani twabashije Umunsi kumufatisha. Ntabwo turi bwongeye kubapfunyikira nka videwo y'ubushize. Ubushize twari tuvuga utugambo turi tiyemwe nga tugiye ku Ubushize ariko twarabapfunyikiye nubwo Ntabwo kuri bandi twapfunyikiye, mwihangane. Abantu barebye iriya videwo, natwe ntabwo yari twebwe. Sinzi impamvu Imana yayishyize imbere, ishyira mu mugongo, igatuma ibintu bibanza. Ndakwirya abana. Oya, wikwiye swiza cyane, kuko n'ubundi hari ushobora kutavuga ati mutubabarire byagenze gutya, kandi wenda bata abari buyirebe uyu munsi ataribo bararebye iriya. Ariko ntabwo babura ko bayirebye. Twakomeje rero turi gutuma abana bacu bagira Uyu munsi rero twabazaniye abana bacu. Abatumirwa. Ariko abatumirwa Oya, ni bahe? abatumirwa, ariko Ni ese ko ari abana. abana bikura ni abatumirwa. Abana bacu Ni nyine. abatumirwa twazanye kuri Aaron and Sonia. Ni abana bacu. Ni abakunzi bacu. Rata, woya. Oya, reka mbikubwire. Rata, akana ko hagati n'akanjye. Uyu wa ruguru araza kutwibwira ni uwa Sonia, tujye tuvugisha ukuri. Gute? Uyu mwana ni uwanjye wo hagati, uyu wa ruguru ni uwawe. Tutari abana twashatse ukuntu tubigenza, urumva? Sha, wagereka kubeshya abantu. Ariko waba witonze tukababeshya basi, itonde Reka nkubwire ukuntu nk'iminota Oya, nk'ibiri. Reka nkubeshye, nanjye ngo reka nkubeshye, reka nkubwire ukuntu ibintu biri kubeshya biri kugaragara. Ntabwo babyibuka. Ntabwo babyibuka. Ugiye kuvuga ngo Beninye baramuzi. Beninye nyine baramuzi. Ntabwo Ejo babyibuka. bundi. Oya, uzi ko haciye amezi nk'ane? Harya Beni wuzuza imyaka mu kwa kangahe? Mu kwa kane. Cyane. Mu kwa kane. Mu kwa kane sibwo se duheruka gukora Iyo rero vlog? Kumuvuga nta nubwo turakira abatumirwa bacu ngo tubahe ikaze. Ni abana bacu ariko. Babasuhuze. Ni abatumirwa ariko bacu. Ni utwana twacu. Ni abana, ni abatumirwa bacu. Si muri abatumirwa ra? Oya. Yego. Muri Tugiye rero abatumirwa. guhera hano abanza twibwire. Yigo rata Benigne. Simukunda rata. Benigne ntabwo ari umutumirwa. Hope avuze ko ari umutumirwa neza, undi ko bikiri mu rujijo. Ese waretse rata? Reka mbabwire, muri abashyitsi twakiriye kuri Aaron and Sonia. Aaron and Sonia ni Aroni na Sonia. Aha ubwo rero abantu badukurikiye mugiye kubabwira amazina yanyu. Rata Hope, reba hano barebe n'ukuntu dusa, reba hano. Urumva? Urabona ukuntu akana dusa rata? Nimumara kuvuga amazina Benigne nawe yanyu, reba hano turebe. Muzi gutuma Uyu nibwirira rero niwe abana. rata, uyu niwe wa Sonia, murabona ko basa. Uyu Hope niwe wanjye, uyu ni umugore wanjye nyine iwe nakuzominza. Ubu ugiye kungira mubi. Uyu niwe mugore wanjye twashakanye narabyara aka kana. Urumva, uyu nawe niwe twashakanye, niwe yarakabyaye. Ko mudaseka abasheri baturebe? Museke, nta muntu uri kubareba kuri kamera, ni phone, ni kamera iri kubareba. Umva se rata, reka mbabwire. Ngaho rero nimubwire abantu badukurikiye kuri Aaron and Sonia, mubabwire ngo nitwa uyu gutya, hariya bwa hari ikindi. Ntumva nta kindi. Tubaze ibibazo nyine. Tubabaze ibibazo. Ngaho baza tubwire witwa nde. Ari kunyongereza cyane. Oya. Oya, ntabwo ari kukwegera. Nta kibazo, ni ukugira ngo Ni ukugira uzemo ngo neza. abantu bajye kukureba bakumenye. Uwo muryango ni ukinguye uri gusakuza. Turaburije. Ngo uze kuyizi bivuga. Ngaho bwira abantu bagukurikiye. Nabanza mbaze ikibazo nyine. Kandi nakubajije. Twakubajije ngo Ngo abo witwa bantu bagiye kukureba, bagiye kugukurikira kuri channel ya Aaron na Sonia, urumva bafite amatsiko yo kumenya ngo witwa nde, umukunzi wa Aaron na Sonia witwa nde. Ngaho babwire bareba kandi uvuge cyane. Nitwa Umutesi Hope. Uri iki cya Sonia na Aaron? Ndi umukunzi wa Sonia na Aaron. Umukunzi wa Aaron na Sonia kose. Ngaho rero Byonyine. tubwire. Nitwa Keza Safari Ubu uri Benini. Kuvuga gakeya, vuga cyane. Nitwa Keza Safari Benini. Wowe uri iki cya Aaron na Sonia? Ndi umukunzi wabo. Ni umukunzi wawe. None se nyuma ya kamera wowe na Sonia mupfana iki? Tutagiye mu byo kubeshyanya. Shawu. Bari kuvuga cyane, Benigne avuga chérie. gake Ni seri. sister wanjye. Ni sister wawe. Aha twakomeje. Harya wowe watubwiye ko witwa? Umutesi Hope. Aha Hope, ariko muri kuvuga gake, muvuge nkuko nawe ndi kuvuga. Umutesi Hope. Abantu bavuga gakeya iyo bambaye twa tumikoro twa hano cyangwa twa hano. Mwese. Urabona ko hano nta mikoro zihari, mugomba kuvuga cyane nka koko. Urabona ko kamera, mikoro iba ihari ni imwe, kandi iba igomba amajwi yanyu agomba kuza akageramo hano gutya. Nese ko navuze Rero yuko cyane. navuze ko uri umwana wanjye? Kandi abana barimo barivugira ibintu byabo, reka tubabaze noneho twumve niba koko Imana usenga birimo neza. Rata Hope we, none se wowe uri iki cya Sonia cyangwa cya Roni? Sonia we ni mukuru wanjye. Ni mukuru wawe rata. Noneho Aroni ni iki cyawe? Ni inshuti yawe. Mbega umubyeyi uri hano! Si ubu ni uku wakwihakana. Twagiye n'abantu batabyumvise aha. Beni, ngo rata wowe ngo Sonia ngo uri iki cye? Bibwira abantu bareba. Ndi sister we. Uri sister we. Aroni ni iki Aroni cyawe? ni iki cyawe? Hmm? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Ubu igihe cyose mumaranye na Aroni ntabwo uzi ikintu, nta kintu na kimwe uzi mupfana. Mupfana ikiwe na Aroni? Ntabwo nzi. Ntabyo uzi. Nta nubwo abantu bakuzi pe. Gusa tubigize dute? None se mu Mbese nyita nk'aba bantu yarimo kubeshya ngo uyu ni umwana wanjye, ngo namubyaye ndi umusore, usanga umusore we. None se Beni, ubu ndi iki cyawe? Ntabwo mbizi. Ese ubakubajije ngo Aroni ni iki, ninde, wavuga ko ari inde? Nta nubwo ari n'inshuti yawe, nta nubwo ari na beau-frère wawe, nta nubwo ari na mukuru wawe, nta kintu na kimwe. Cyangwa musaza wawe. Cyangwa musaza wawe. Ni mukuru wanjye. Vuga cyane ariko, vuga cyane. Musaza Mukuru wanjye. Cyane. Ni mukuru wanjye. Bibwira abantu. Ni mukuru wanjye. Njye ni Aroni mukuru wawe. Wowe Aroni ni iki cyawe? Ni musaza wanjye. Aroni ni musaza wawe, byasobanutse. Ubwo None none ngiye ni iki cyawe? Sister wanjye. Ngiye ni sister we, Aroni ni mukuru we, uyu Aroni ni musaza we, ni inshuti ye. Ubwo Sonia ni mushiki wanjye nawe. Nese ubwo ngewe na Aroni dupfana iki, niba Aroni ari musaza wawe, sibyo? Eh. Kandi Sonia akaba ari mukuru wawe, ubwo ngewe na Aroni dupfana iki? Bibwira abantu bareba, babwire ati rero Sonia na Aroni bapfana iki, niki dupfana ngewe na Aroni? Aho bibabwira bareba hari, babwire cyane, babwire ngo Sonia na Aroni bapfana gutya, aho babwire. Nizo ubwo wagize isoni, ntabwo nkureba, basi ndababwira, babwire. Babwire. Babwire se, babwire nyine. Uravuga cyane rega, uri kuvuga gahoro seri. Ntabwo bari kukumva. Reba nanjye uri hano sindi Babibabwira. kukumva. Ngababwire. Ni uko bashakanye. Barashakanye. Ese ubwo iyo abantu bashakanye, umwe yarashatse undi, ubwo ninde washatse undi? Ninde washatse undi? Ni Sonia. Naramushatse ako, naranamushatse. Mbese iyo abantu bashakanye bahita baba mushiki na musaza? Ubwo niba yarashatse Aroni, Beni ngohoya. ubwo se Aroni na wa musaza wawe wundi nabo baravukana? Mbese musaza wawe harya muba mupfana iki? Wari umuntu umeze ute? Aba ari umuntu ugushyigikira. Cyane, tumuhe amashyi menshi. Umuntu ugushyigikira aba ari musaza wawe. Twagiye kwa Beni. Beni, wowe mukuru wawe watubwiye ko Aroni ari mukuru wawe, yewe ni sister wawe, ubwo njyewe na Aroni dupfana iki? Hmm? Nta kintu na kimwe mupfana. Ubwo nta kintu na kimwe dupfana, ubwo ni iki kiduhuza kuri ko tubana muri iyi nzu? Niko muri umugore n'umugabo. Twese umugore n'umugabo nicyo dupfana, agahita aba mukuru wawe. Oya. Ubwo ngiye we muhita mupfana iki? Ntabwo mbizi. Kandi urambwiye ngo ni mukuru wawe. Ntacyo, reka ibyo ngibyo tubivemo, ndumva byabaye byinshi. Musaza wawe ni umuntu ugushyigikira, niko tumaze kubyumva. Ubwo uri inyuma ya kamera baramwihakanye, ibinyoma yarazanye isize aho yarabikoze, ariko abakristo. Oya, kari akajoke. Kari akajokera, buriya ni blague, nta blague zirimo. Wowe kari byari blague, ari ukuvuga ko uri umwana wanjye. Ubwo se ubona Aroni yakorera papa? Yego. Ubwo wambwira papa gute kandi ufite papa? Nkambwira papa gute kandi ufite papa? Ntabwo byakunda. Nyine byari blague. Ntabwo byakunda. She's my sister, ni sister wanjye, n'uyu ni sister wanjye. Aroni arimo kubikundisha. Ese ahubwo wowe Aroni ni beau-frère wanyu. Beau-frère muramuzi? Beau-frère ntabwo muzi? Umuntu iyo ari umugabo wa sister wawe aba ari beau-frère wawe. Ubu ngubu Hope nashaka umugabo, azaba umugabo, azaba ari beau-frère wawe, wari ubizi? Nawe numushaka, nawe wawe abe beau-frère we. Mu Kinyarwanda aba ari muramu wawe. Muramu mwashobora kubivuga? Muvuge ngo muramu wanjye. Muramu wanjye. Ngaha nibagira icyo babwira abana bagira icyo babwira abantu bacu, famille ya Aaron na Ubu rero Sonia. dufite abantu benshi Benshi shawe. dukurikiye, namwe bagiye Benshi. kubabona kuri YouTube. Ubu ni iki kintu mushaka kubabwira nk'abakunzi bacu? Mwababwira ijambo ry'Imana, wababwira Oya, ijambo ushaka bareke. nyine rikurimo. Njyewe nuko mbakunda. Vuga cyane ubareba. Icyo nababwira njyewe nuko mbakunda. Ukunda abande? Abadukurikiye bose. Oya, twebwe ubwo nitwe twagutumiye, ugomba gukunda twebwe. Ntacyo none ko mbona nta kamurara harya ngo wiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu. Wowe? Mu wa gatatu. Oh shit, ese muri impanga? Muri impanga? Ntabwo tubizi. Ntabwo mubizi? Nzabaze papa. Ariko ubundi turi impanga? Ntabwo turi impanga, bimeze bite? Mbese urababwira ko bakunda byonyine? Ngaho bagira inama. Oya, watse kugora abana. Kuko abana abana b'imyaka 7 n'abana. Oya, wiga. Rata wowe bagira inama. Nzarabagiriye rata, wigora. Gira inama abantu badakunda gusenga, abantu bamaze ukwezi kose batajya gusenga, babwira. Rata, reka mbabaze natwe ikibazo cyoroshye. Oya, ese bose abana bakababwira. Mbese ubu abantu bamaze ukwezi kose batajya gusenga bafite ikibazo? Rata babwira, gira inama umuntu utajya usenga. Oya, uri gutuma abana banjye ikiganiro kibabiri. Oya, nese aba ni abana b'imyaka 7 bananirwa kuvuga ati gutya na gutya? Rata abo babwire. Ngaho babwire twumve. Abantu bamaze umwaka batajya gusenga. Babwire cyane. Babwire cyane. Mbagiriye inama yo kuzajya ujya gusenga, kuko gusenga ni byiza, bituma umuntu Imana imufasha gukora icyo yashakaga gukora, bikanamubera byiza. Ariko urumva ukuntu umwana aba yahise atanga ibintu byiza, wari urimo urabyanga. Twumve na Benini. Benini, ngaho nawe bagira inama abo bantu batajya. Guys, hari abantu bavuze ati muzatubwire utuzina twitana ibiki abantu. Rata. Akabanza tugire inama ntukajye- Yitwa umugore wanjye, yitwa Kibebebe. Oya, nta kibebebe, ntabwo witwa kibebebe. Yitwa Kibebebe. Ubwo ejo bundi navuze ko witwa Gapfucuri, yazanye ngo kibebebe. Rata, twibwira. Rata wowe, Kibebebe ninde? Nta muntu ugeze wumva kare nahoze nita Kibebebe. Oya, rata yatinye. Nta n'umwe muri mwe. Ako shaba uguseri, sinjye twiriwe dukina none urumva ukuntu mwese Ako ni mwanyihakanye. sister wabo. Urumva ukuntu mwanyihakanye muri guhora mugira. Bwa reka twumve ijambo rya Benini. Beni, nawe gira inama abantu. Inama mbagiriye ni uko bazajya bajya gusenga, kuko gusenga bibafitiye akamaro, kandi bituma ubaho ufite ibyo wari ukeneye. Good girl, mwese muri abana Ukuntu muri abana beza. Ahubwo se ndashaka kubabaza, urumva bwa mbere mubona twafunguye channel nyine, tugiye kujya dushyiraho utuvidewo, namwe mwumvishe mushaka gufungura channel? Usa ufunguye channel washyiraho iki? Twashyiraho utuntu. Ah, we wenyine washyiraho iki? Njyewe njyenyine nashyiraho utuntu dusekeje. Utuntu dusekeje nk'udukize? Utuburage. Ngaho tutera akaburage kamwe twumve. Ahubwo niwe ugiye kubarushya. Oya, ntaduha akaburage kamwe yashyira kuri channel, ngenda ahita nyimufungurira. Tutubwira akaburage, dutema akantu. Maze ko nta telefone dufite. Natubwira akaburage kamwe, noneho ngiye nayibafungurira mukajya mukoresha iyanyu. Bazanayibagurira. Soni. Vuga cyane. Soni, wari uzi ko Utari mukuru wanjye. Ari mukuru wawe? Yego. Gute? Kubera ko ari burage. Urumva ko ari akajoke. Shaca no ndayifungura pe. Mbere wowe Aha, washyiraho mbere ni wowe washyiraho iki? Kuri channel yawe wagishyiraho iki? Dusapoze ko iyi channel wenda ari iyawe, bagushyireho kamera, urumva? Noneho ubwire nyine wigire nk'aho channel wayifunguye, tubwire nyine uvuge ibintu waba uri gukoraho. Tangira nyine ubwire abantu bawe ukuntu wafunguye channel byaba bimeze. Ngaho bagushyireho kamera, twagiye kuri channel oya. Ufashe inyama Opu. ukongeraho amata, siko aribyo bita nyamata. Urumva ko uvuze akantu ka danger. Njyewe rero ikintu ushaka. Bene ako kantu wakabwiwe ni iki? Ufashe inyama ukongeraho amata, iyo nyamata. Niho nyamata. Niho nyamata ryavuye. Kandi uzi ko ufashe inyama ugashyiraho n'igisheke, igisheke aribyo bita nyamasheke. Mwadukuye, mwaratwiganyiye, mwaratwize. Abana bari smart. Inde watubigishije? Uzi ko ufashe igiti ukongeraho ifu, ko aribyo bita gitifu. Ese ubundi Beni, tuvugishije ukuri, gitifu uramuzi ubundi cyangwa ubizi gutyo gusa? Ndamwumva byonyine. Yewe, uzi ikintu ushaka? Ndashaka ko mwigira, urumva, nk'abantu bagiye gufungura kugira ngo ndebe ikintu muzakora kuri channel yanyu. Muzajya musuhuza gute? Mutangire musuhuza abantu uti rero iyi channel ni iya Hope na Benigne, tugiye kujya tubakorera utuntu tumeze gutya, mutubabwire, mutubakorere. Naho mwatangiye. Uzi ikintu kigora kuri channel? Gusuhuza abantu utangiye ikiganiro. Gusuhuza rata nicyo kintu ngiye kingora. Oya, ntabwo bigora. Mu bwamwe mutangire musuhuza mugiye twumve. Kunyereka, urumva, mwereke n'abantu bacu ngo Ariko kibebe kuki wari umakanya? Oya, nawundi kibebe rata, reka mbabwire, urumva, si twemeranyije ko nimbona mubizi muri bufungu ndi bubafungure channel? Ndashaka rero ko mugiye kwitwereka ukuntu mubaye mufite channel mwajya mubigenza. Njyewe ndaceceka, noneho mwebwe muvuge, kandi muvuge cyane nk'abantu bafunguye channel nyine, numve ukuntu mwaba muri kuvuga. Twagiye, tangira, 1 2 3, murebe kuri kamera, mubusuhuze abantu banyu, mubabwire uko mwitwa, mubabwire n'ikintu mugiye kubakorera kuri channel yanyu nshyashya. Twagiye, aho mutangire. Oya, mwindeba, ngiye muri kureba muri kamera. Mugiye gusuhuza nyine. Mugiye, ntabwo ndimo. Mugiye utangira musuhuza, niyo mwavuga ntabwo mugiye gukora ibyo mugiye kuvuga, muvuge uko mwazajya mubigenza. Ubu ni channel nabafunguriye nshyashya, ngaho nimutangire, habanze nyine umwe n'udakurikizeho. Ngaho banza nyine mukore channel se, nubwo muzajya mujya imbere ya kamera muceceke. Ngaho nimutangire rero. Mwaramutse, ubu ngubu njyewe nitwa Umutesi Hope. Komeza nyine kugira ngo abantu bo kuri channel yawe batarambirwa. Ubu ngubu tugiye gukora channel nshyashya nziza kandi isobanutse. Izajya icaho iki? Izajya icaho iby'ibintu bya by'agakomedi na fashion. Good. Twagiye kwa Beni, bwira abantu bawe. Njyewe nitwa Keza Safari Benigne. Vuga cyane, vuga cyane nka Hope. Nkaba ngiye kubakorera channel, nkaba ngiye gukora channel kandi ikazajya icaho ikiganiro na fashion. Good. Izajya icaho ikiganiro. Mbese icyo kiganiro uzagikora utameze nk'abanyamakuru? Ese ubundi mwabishobora kuba abanyamakuru? Mwabishobora kuba abanyamakuru? Ese twabona amagambo menshi twavuga? Abanyamakuru bavuga amagambo menshi. Njyewe navuze ko nakora blague. Wowe wakora blague. Okay, rero ukuntu tugiye kubigenza, ugiye kwicara, sibyo? Uyicara neza nkuko wari wicaye, wigame. Noneho uyu nguyu agiye kuba umunyamakuru kuko azajya akora ibiganiro, akubaze wowe nk'umuntu w'umukomedi. Ubwo wowe uri nka Mitsutsu. Nakora fashion. Urakora fashion? Oya. Ese Mitsutsu uzakora comedy? Ntabwo ndi Mitsutsu. Nyine uraba uri Hope, ariko bakwakiriye. Ngenda akora fashion. Fashion si ubwo urayikora gute? Urayikora gute? Urayikora gute wicaye? Ntabwo tuba. Oya, turakora ikiganiro twicaye byonyine. Ngaho mubaze ibintu akora mu kiganiro. Ubwo ngiye ndashaka kubi nako ngo bubu kibebe, ngiye ndashaka kubibariza rata muri abantu bakuru, sibyo? Turashaka ko mutubwira, turashaka ku none se ndashaka ko mugira inama imiryango, ya miryango ibitumvikana, ibirwana. Urimo kubabaza ibintu Urumva? bikomeye batashobora. Rata, urumva wowe mwumva icyo kibazo ukuntu kimeze. Hari imiryango itumvikana, ugasa umugore n'umugabo simubazi. Oya, ahubwo reka mangu. Oya, ariko reka banze mubwire. si uko wamburanyije mbabwira ngo bagire inama abantu badasenga, bakavuga Oya, utuntu ntabwo ari twiza. Ntabwo ari icyo. Okay, ntacyo ngaho. Rata, reka mbabwire, sibyo? Umugore n'umugabo murabazi, nkanjye nande na sister wanyu, tuvuge urugero, njye nawe turarwana, turatukana, ibintu nk'ibyo. Abantu bameze gutyo mwabagiriye inama yo kugira ngo bareke ibyo bintu? Ni ibihe bibi? Inama y'uko bakumvikana. Muvuge cyane. Y'uko bakumvikana, kuko nyine abana baba bishimye, ariko iyo babonye ababyeyi babo bari kurwana ntabwo bakishima. Ariko ushaka ibebe wori fake. Ntabwo ndi fake. Yego rata, urumva iyo abana babonye ababyeyi bishimye barishima. Hope, wowe ni iki rata wabwira abana abo umugore n'umugabo? Njyewe njyewe Umutesi Hope mbagiriye inama ko bazajya bareka gukora ibyo bintu, ahubwo bakazajya bumvikana neza, ku buryo bazajya bakora ibintu byose muri famille neza, bakazabana neza bishimye, n'abana babo bakishima neza. Kuko iyo abantu bumvikanye, famille irishima. Bakishima neza. None se Famille yose ikaba yishimye. Yishima. Ikindi kibazo kimwe, sibyo? Numva ni ukuri muzi ubwenge, muri no guhita munsobanurira ibintu nanjye nibazaga. Nyine ndi kubaza ibibazo nanjye naburiye ibisubizo. Ikindi kibazo, sibyo? Aha. Ata muzi gusakuza? Ntabwo mubizi? Ntabwo muzi kuvuga ngo sakwe sakwe? Turabizi. Ngaho ngiye kukubwira ngo sakwe sakwe, umbwire, sibyo? Sakwe sakwe. So. Nicaye, oya, zenguruka duhure. Umukandara. Aha, ko numva mubizi, nawe urabizira? Sakwe sakwe. So. Nicaye iwacu, nzenguruka isi. Ntabyo bamenye. Ngo cyangwa ubwo reka tuzabikore mu kindi kiganiro. Nanjye ngiye mubaza. Nanjye nongeye nkumaze icyo ngicyo yarimbajije Hope. Icyo nembaje Hope. Sibyo, bubu? Ahubwo reka tuzakore ikindi kiganiro twageze turi no gukina game, aba ariko tuzabazanya ibyo ngibyo. Sibyo byiza? Sibyo? Aha. Rero bantu bacu, uyu munsi twe twabazaniye abatumirwa ba sister banjye baje gusura sister wabo mukuru. Baje gusura ariko na muramu wabo, jya ubivuga. Baje gusura na muramu wabo. Njye ndi muramu wanyu, ariko ntabwo muzi Baje Ikinyarwanda. gusura beau-frère. Beau-frère, muramu, Brother in law. Nibyo. Ndabyishe, bana we. Aha, ubwo rero Gusa nta nibyo nari gukatinga, iyi niyo ukotora. Nawe uranyanga ata nk'abantu mwaje gusura sister wanyu, urumva si ubwo ndababaza iki? Oya sha, bubu, wababajije. Ahubwo reka tubasezere, tuzakora ikindi kiganiro ubu wabaza ibyo bibazo byose. Okay, Ahubwo twishimiye kubatumira kuri channel yacu ya Aaron and Sonia. Bo bari mu bakunzi bakuru dufite. Ni abantu badukurikirana hafi na hafi, sibyo? Ndabeshya? Ni ukureba utuvidewo twacu. Ntabwo ari kenshi. Ntabwo ari kenshi. Ntabwo ndebye sinkarangiza mpita ngakora. Kubera? Kuko katajya kandyohera. Ejo bundi umuntu yarambwiye Me, I see it. ngo Hope ngo yaramubwiye ushaka ibintu bya Sonia na Aaron ngo bijye binanira. Ese ko kibi kunanira? Ubwo rega baba bameze nk'abantu bari kuvuga amakuru. Mugiye gusa ibyo ashobora ibiganiro. Nese ko bishakira katuni. Ngo nta dukomedi bakora. Ndavuga ati bazabagera ngo tugende. Nese oya, ko Muzajya mukora udukomedi mu ko biriwe bafite phone, si imitsutsu barebaga, si katuni biriwemo. Because that is good. Yeah. Yeah, okay. Twebwe ntabwo twashobora gukora ibintu nk'ibya mitsutsu ngo Grise yanyereye. But you can do fashion. I can do fashion. Yes. Okay, fashion nayo nzayikora. Ubwo rero urumva rata Benigne, nta kuntu wareba ikiganiro ntabwo Ahubwo waba akandi twakinnye turi kurwana ko mwarakabonye. Yeah. Tujye dukora nka turiya. Kariya Yes. karaturyohera. Mama, ushaka ko turwana? Na kariya Arone afata imigati yose akadusigira. Urumva ko baba bishakira utuntu tw'ubufu. Bishakira ko turwana tukarya imigati. Tukarya imigati tukayita, urumva nyine. Gusa akana twazabyara ako kazaduseka, papa na mama barwaniraga imigati. Twarabihinduye. Vuga yuko ndi no gukina. Ngaho basi musezere abantu noneho bacu. Kubera abantu tuzagaruka muri part two, noneho dukina game, noneho tuhagaze tutanicaye, bamaze kubamenya nyine nka Hope na Benini, sibyo? Ngaho mubwire abantu bacu bye, mubabwire babe neza, babeho neza, Imana ibarinde n'ibindi byinshi. Ngaho mubabwire. Bye bye. Byonyine. Ubwo umuntu mwabaye inshuti wamubwira ngo bye bye byonyine? Ngaho babwire, barebe, ubabwire, barebe. Bye bye, channel of Aaron and Sonia. Bye. Beni, nawe? Ngaho nawe se vuga cyane, nawe sezera abantu. Mbese amagambo yavuze ku munota wawe. Bye we na Byonyine. Nta kibazo, ubu wimugora. Twagiye rero guys, turabakunda cyane. Ikiganiro cyacu ntabwo tugisubikiye, tuzagaruka muri part two abashyitsi bacu bamenyereye. Ubu ngubu baracyari abashyitsi cyane, biri kugenda bibajabuka, banyongorera ati harya cunanye yitwa ngo iki? Eh? Ngo iki? Bye. Bye rero, turi kumwe mu kindi kiganiro. Bantu mwakoze subscribe, turakomeza kubashimira, n'abandi mwiteguye kuyikora, n'abandi bagiye kureba ino video bakayikora, n'abakora like na share n'ibindi byinshi, n'amakomenti yanyu turayareba, turanayasoma. Nibyo, mukomeze mutubwire rero muri comment. Ese guys, reka mbabaze, ari Benigne na Hope, bose ni ba sister banjye. Mufombore ninde mukuru muri bo? Ese ni impanga? Ese ninde? Munambwire ninde dusa cyane muri bo. Sawa, icyo ni ikibazo buriya nzaza nkivugaho ubutaha. Sawa. We sing in the two channel. Tucane. The next In the video. next, yeah. In the next video that we'll do. Yes. Bye bye. Bye bye. Bye bye.